yasashimwe bene data abakurikiye Kwizera Yose TV tubifurije umwaka mushya muhire. Amina. Uyu mwaka uzabera umwaka w'imigisha n'ibyishimo n'ibisubizo biva ku Mana yacu. Amina. Ibyo mukeneye byose byiza biheshe Imana icyubahiro. Imana ibibahe mu izina rya Yesu. Amina. Tubifurije rero umwaka mushya mwiza. Kwizera Yose TV ibifurije umwaka mwiza. Dutangiye umwaka w'2021 no mwaka mushyashya kandi no mwaka twizeyemo imigisha nyinshi kurusha imyaka yatambutse yose kuko Imana yacu ni Imana itanga imigisha ni Imana ifite byose mu kiganza mwene data uko byabimeze kose wizere ko Imana muri uyu mwaka Imana igiye kuguha ibyo ukeneye niwe yizeye mu izina rya Yesu natuye ko Imana iguha ibyiza byose uyikeneyeho mu izina rya Yesu. Amina. Hanyuma tugiye kubanza dusenga Imana ariko twabanza nawe gusuhuza abakunzi bacu bari hirya no hino ku isi. Iyo turebye abenshi mudukurikiye, abenshi mukurikira Kwizera Yose TV, abenshi tubona ko ari abo mu Rwanda. Ubwo rero mu Rwanda mufite amanota ya mbere rwose, Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu. Amina. Ubwo bitera ishyari n'abandi. Hanyuma hano muri Amerika nibo bakurikiyeho. Amina. Imana ibahe imigisha rwose, uriya mwanya wa mbere mushatse mwawufata. Amina. Ariko turabashima mwese rwose muri Amerika muradukurikira, Imana ibahe imigisha. Amina. Hanyuma tukabonye hakurikiraho Canada. Yes. Canada turabasuhuje mwese mu izina rya Yesu, mufite umwanya wa gatatu. Amina. Utaba uzabona umwanya wa kabiri cyangwa n'uwa mbere mwawufata. Yego. Ariko mwese turabashimira. Amina. Hanyuma tubona ko nawe mu Bubiligi, Belgique. Belgique nayo idukurikira ari benshi, ni benshi badukurikira muri Belgique. Turabasuhuje mu izina rya Yesu. Amina. Hanyuma abandi tukabonye bakurikiraho n'ab'i Burundi, Burundi. Mufite umwanya mwiza rwose. Yes. Imana ibahe imigisha. Ubutamuza n'ubushaka muzafata umwanya wa kabiri rwose. N'uwa mbere bwawufata furugapfa. Ariko si ukupiganwa, ariko ndagira mbashimire muri rusange. Ariko abo tutavuze si ukuvuga ko nabo badahari. Barahari. Twafashe yenda twafashe imyanya ya mbere gusa, ariko n'abandi hirya no hino turabashimira muri Australia, muri Asia, turabashimira muri Afurika, mu bindi bihugu, muri Europe, ahandi ahandi. Turabashimira rwose muri rusange mwese ku isi yose. Umwaka mushya muhire inshuti zacu muri mwese. Imana ibahe imigisha. Amina. Reka dusenge. Mwami Imana yacu turagushimye. Turagushimye tubikuye ku mutima kuko uri Imana yo gushimwa. Ibyo kugushimira birahari, ibifatika wakoze birahari. Mwami Yesu ubone ko tugushimye. Turagushima ko waturinze umwaka wose utambutse wa 2020. Mana warahabaye uraturinda. N'indi myaka yabanje waraturinze, warakoze, wagize neza. Turi ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere 2021. Mana duhagaze hano tugushima. Dushima imirimo n'ibitangaza wakoze. Dushima ko twabonye ukuboko kwawe, twabonye gukora kwawe. Ibifatika birahari bituma tugushima, birahari. Twarabibonye n'amaso yacu. Warahabaye. Warahabaye, waraturwaniriye. Warahabaye, waratwimanye. Warahabaye, warinze bene data. Warahabaye, warinze umurimo wawe. Warahabaye, warinze abantu mu mpande enye z'isi zitandukanye. Yesu, warakoze. Umwaka wa 2020 ntabwo wari woroshye, ariko imbere yawe wari woroshye kubera ko waraturinze. Waraturinze kurinda imiryango. Warakoze. Dufite ishimwe rikomeye. Mitima yacu iranezerewe, mitima yacu irishimye kubera ko warahabaye.
warahabaye urakomeye uri imana ikomeye wagaragaje gukomera kwawe ugaragaza kunesha kwawe ugaragaza insinzi yawe wihesha icyubahiro mu mahanga abafite amaso y'umwuka barabibonye ko wakoze ibikomeye kubera ko iyi si ifite umwanzi Satani nawe ntabwo yari yicaye yashaka ko 2020 abantu hari bashira ariko ntiwari kubyemera Yesu warakoze ni wowe ufite ubutware bwose uri hejuru ya byose ni wowe ufite ubutware bwose n'abatabizi babimenye abari babizi bongere basubizwe mu imbaraga ko ari wowe ukomeye ni wowe ukomeye Yesu ni wowe uri hejuru ya byose ni wowe utegeka isi n'ijuru ubwami bwawe ni ntavogerwa tujya tubona abandi bami bavaho ibikomangoma bivaho ariko Yesu ubwami bwawe ntabwo buvaho ntabwo buhanguka uri umwami iteka ryose uraganje Yesu turagushima turagushima tubikuye ku mutima warahabaye ubwiza n'imigambi ya Satani na n'uyu munsi uracyayiburizamo uzakomeza uyiburizemo kuko ni wo murimo wawe waje gukuraho imirimo y'umwijima ukuruha ubwami bwa Satani kumunesha kumutsinda ukamwivuga hejuru na n'uyu munsi uracyabikora Yesu icyubahiro ni cyawe turagushima rero ibyo wakoze mana tukurageza uyu mwaka dutangiye kugira ngo nabwo uzakomeze wiheshe icyubahiro kwanirire ubwoko bwawe abaguhamagara ku manywa na nijoro bajye bakubona kuko niko wavuze waravuze ngo nimushaka n'umwete muzambona ndigize ngo abantu bagushake Yesu bagushaka n'umwete kuko uraboneka ukora ibifatika haleluya Yesu shimwe warakoze uyu mwaka rero uzatube umwaka mwiza umwaka w'imbaraga umwaka w'ububyutse umwaka wo kugukorera umwaka wo kuguhimbaza umwaka wo kuzamura icyubahiro cyawe umwaka wo kugushyira hejuru umwaka wo kukuvuga ibigwi umwaka wo kuvuga ibitangaza byawe umwaka w'amashimwe umwaka wo gusohozwa amasezerano umwaka wo kunesha ikibi umwaka w'insinzi kubagukunda kubagushaka umwaka wo kugira ngo benshi bazakwakire bazabona imbaraga zawe Yesu uganze ku isi hose mahanga yose abone kuri Imana bihugu bikomeye abone kuri Imana byorohere abone kuri Imana ya uri Imana hose kandi igihe cyose uri Imana twarakubonye ukora ibitangaza uri Imana turi kukubona ubikora uri Imana turiringira tudashidikanya ko ugiye gukora ibikomeye kubera ko uriho kandi uzahoraho iteka ryose ubwo rero turingize ngo uyu mwaka nyine uzagendane natwe guhera kuri itariki ya mbere kuzageza umwaka urangira ndetse n'indi myaka yose izaza tuzagende tubone neza yuko bukeye uko bwije dusengeye abantu bose abakuze n'abatarakumenya abakire n'abakene abakomeye n'aboroheje ibihugu byose amoko yose indimi zose mwami Yesu kugira ngo hose ujye wihesha icyubahiro kubera ko hose urahayobora urahayobora hose urahayobora uri Imana iyobora isi kandi ukayitegeka icyubahiro kibi cyawe rero ngaho bane natwe muri uyu mwanya tugiye kuganira n'ubwoko bwawe uduha umugisha batwumva icyubahiro cyose tukizamuriye wowe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 amina amina umwaka mushya muhire kandi yego ndagukwifurije mu izina rya Yesu cyane nange ndagukwifurije mu izina rya Yesu amina inshuti zacu zose amina mu izina rya Yesu amina yuko ndiye bijambo usuhuze abantu ndagukwifurije umwaka mushya muhire ya rwose ndabashuhuje abakunzi ba Kwizera Yesu TV amen amen ndabakunda arakantu nshaka kuvuga urabona iyo umwaka ugiye gutangira hari igihe umuntu yicara akavuga ati hari abantu nshaka kwifuriza umwaka mushya muhire nanjye naricaye mfata urupapuro ndandika ndavuga nti hari abantu ngomba kwifuriza umwaka mushya muhire hari imiryango numva nkunze hari abantu nkunda ngomba gupostinga nkabifuriza umwaka mushya muhire uzi byambayeho babaye benshi naranditse baba benshi noneho mbona sinabarangije ndavuga nti ikintu ngiye gukora ndabifuriza umwaka mushya muhire bose muri rusange kugira ngo ntaza kugira uwo nsiga kubera ko nabonaga nanjye hari abampostinze hari abapostinze umuryango wanjye nkumva biraneje nkumva ndishimye noneho ngiye kubikora mbona ndi buhure n'ikibazo gikomeye kubera iki mfite inshuti nyinshi cyane mfite abakunzi benshi sinzi uko nabisobanura
nukwango nshatse kubavuga hari abasigara kandi bikazambabaza cyangwa nabo bikabababaza bene data ndabakunda murabizi nukuri imana ibaho umugisha imana ishimwe ko yaturinze umwaka utambutse kandi ndasaba imana kugira ngo numuhuyuje izaturinde tuzagira nibihe byiza ndetse imana izace n'inzira benshi tubona ne amaso ku maso tuvuga imirimo n'ibitangaza uwiteka yakoze mbifurije umwaka mwiza wa 2021 uzaba umwaka w'umugisha umwaka wo kwagurirwa imbago umwaka w'amahirwe umwaka w'ibyishimo umwaka w'ibisubizo umwaka wo kubona ibyiza umwaka wo kunezerwa bene data mwese imana ibaho umugisha ndabakunda amen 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 imana yacu turayishimiye amina turagushimiye yesu warakoze warakoze cyane amina turakwizeye urakoze cyane amina turagushimiye cyane amina amen amen amina imana yarakoze okay tugiye ku ijambo ry'imana gatoya ndagira ngo dusome aho wateguye hanyuma ijambo twateguye ni ijambo nyine rijyanye no kubifuriza umwaka mushya muhire wa 2021 turabinyuza nyine muri ubutumwa bw'ijambo ry'Imana kandi turagirana ibihe byiza ni mu Batesaloniki ba mbere igice ni cya gatanu turasoma imirongo ibiri umurongo wa 23 n'umurongo wa 24 reka tuhasome mu izina rya Yesu haranditse ngo Imana y'amahoro ibeze rwose kandi mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu n'ubugingo n'umubiri byose birarindwe bitazasangwaho umugayo ubwo umwami wacu Yesu Kristo azaza yibahamagara niyo kwizerwa no kubikora izabikora amen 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 amina iri jambo ni ijambo tubatuye mwese amina abakurikiye kwizera Yesu TV tubasabiye imigisha amina muri ubu buryo bwose mu buryo bw'umwuka wanyu mu buryo bw'ubugingo yego no mu buryo bw'umubiri wanyu amina byose ngo birindwe yes uyu mwaka tutangiye kandi si uyu mwaka gusa n'imyaka yose izakurikiraho Imana irinda ubugingo bwanyu amena Imana irinda umwuka wanyu yego Imana irinda umubiri wanyu yego aya magambo ni amagambo akomeye cyane kuko avuze kubigize umuntu ibintu bitatu bigize umuntu yego nubwo babivuze mu buryo bw'umwuka niko navuga ariko buriya bashakaga kuvuga umutima w'umuntu bashakaga no kuvuga ubwonko bw'umuntu yego bashakaga kuvuga n'umubiri w'umuntu yego yego rubona nibyo bavuga iyo bavuga umwuka bakavuga ubugingo bakavuga umubiri burya bavuga umutima ubwonko n'ingingo zacu yego mu byukuri umutagizwe n'ibyo bintu kandi ni ibintu bikomeye yego kuko iyo kimwe muri byo kigize ikibazo umuntu ntabwo abahungabanye rwose ndetse hari kimwe kigize ikibazo umuntu aba anapfuye rwose yes yes kuko iyo ubugingo bubuze nyine umuntu aba apfuye cyangwa umuntu abavuyeho hano dusoma mu ijambo ry'Imana reka bavuga ku mutima umutima ijambo ry'Imana rivuga ko ngo murinde imitima yanyu kurusha ibindi byose birindwa kubera yuko iby'ubugingo byose ariho bikomoka amina bikomoka he mu mutima mutima umutima cyatega nibaza bakavuga ngo umutima ngo umutima wanjye umutima wanjye uragukunda umutima wanjye himbaza uwiteka umutima ntabwo nese umutima bite umutima n'ubwonko kuko tuzi ko ubwonko ariko butekereza none ugasanga abantu bafite ikibazo cyo kubitandukanya gutandukanya umutima n'ubwonko ndibwira ko benshi bafite ikibazo aho hantu
nibintu bijya gusa ariko si kimwe eh umutima bibiri tubwiye katushingire ku ijambo ry'Imana ku ijambo ry'Imana n'iryo ritakuyobye ukuri ijambo ry'Imana tubwiye ko mu mutima niho iby'ubugingo byose bikomoka ah mu yandi magambo umutima ni wo muntu umutima ni wigize umuntu umutima ni ukunda umutima ni wanga umutima ni ufite ibintu umutima ni wemera Imana na wihakana ari no mpavu urya bavuga butumwa mujye mupakira mu bantu ibintu by'ingenzi cyase mujye mupakira mu bantu ijambo ry'Imana mu buryo busobanutse kuko uko babyakiriye mu mutima ni nako barishyira mu bikorwa yego tugiye kureba ukuntu bigenda umutima w'umuntu ni ubitse ubumuntu bwe yego ni ubitse byose tushaje tutareke no mu bindi zaguso gusobanura mukanya umutima ni ufite amaraso ni wohereza amaraso mu ngingo zose yego rubango amaraso ni ubugingo yego yego iyo mu rutoki amaraso yabuzemo nta bugingo baba buri mu rutoki yukuboko kwa buza amaraso wabaye paralyze donc nta bugingo waba uri mu kuboko iyo mu kuguru utabasha kukurambura mbese iyo amaraso yabuze mu kuguru ni ukuvuga ngo ubugingo mu kuguru ko bwabuze umutima ni ubugingo ni ugaburira ni ukuvuga ngo ubugingo bwawe ubugingo mu buryo bwo kubaho umutima ni wusunika ubugingo mu ngingo zose ni moteri none ingingo zose zikagaburirwa n'umutima iyo umutima utabashije kugeza amaraso mu rugingo runuru habaye ikibazo ano mavuta siporo bayita ingororangingo cyangwa se gukora siporo gukora imyitozo ngororangingo biba byiza kugira ngo imitsi irambuke nta maraso umutima usunika amaraso agere hose mu ngingo zose ingingo zisiranganywe amaraso yose umuntu afite nubwo ubugingo bugira ahantu mu ngingo zose buturutse umutima noneho mu bugira twebwe dufite dushaka kuvuga hano naha bijyanye n'ijambo ry'Imana umutima niwo ufite ibintu byose mu mitekerezo y'umuntu umutima icyo utekereje ukora communication ku bwonko none ubwonko bukumva itangazo rivuye ku mutima yego none ubwonko bwamara kumva itangazo rivuye ku mutima umutima ni uvuze ati ngaho shingura intambwe ni ukuvuga ngo ubwonko bwumva ko umutima usabye ko haterwa intambwe noneho serivo ubwonko bukategeka ukuguru ko gutera intambwe ni ukuvuga ngo ubwonko ni nka computer ni ordinateur ariko byose biba bivuye ku mutima umutima niwe utanga icyerekezo cy'ubuzima bw'umuntu ubwonko bukumva icyo umutima usabye ubwonko bugategeka ingingo gukora ibyo umutima utegetse ariko kiraho akabazo umutima ushobora gutegeka nk'ubwonko noneho ubwonko bukanga ntibwemere icyo umutima uvuze ntibwemere gushyira mu kuruhu icyo umutima uvuze birashoboka bijya bibaho ni ikibazo cyiza iyo umutima utegetse ubwonko ubwonko ntibwumvire umutima habavuze ikibazo gikomeye cyane kuko niyo mpamvu nyine ubona habaho abantu tuvuga ko basaze baherutse abasazi cyangwa se badakora ibintu nk'iby'abandi ubwo umutima ububwiye ubwonko ikigomba gukorwa ubwonko ntibubashe kwakira communication ntibubashe kumvira umutima noneho bugakora icyo bwishakiye niyo mpamvu ubona umuntu ushobora kubona umuntu nyine abasazi burya biba byabaye nk'uko nguko ukabona aho abantu wenda bari kugenda bitonze ukabona umuntu wari rukanze ni ukuvuga ngo
umutima ubwiye mu servo umutima ubwiye gwa muti genda witonze nk'abandi urabona ko ari kugenda bitonze mugendane hanyuma muze kugeraho umujyi noneho iyo umuntu afite ikibazo rero mu icyo cy'imikoranire y'umutima n'ubwonko umutima ushobora kuvuga uti ngaho genda buhoro ariko ubwonko ukumva ko umuntu yakwirukanka ahubwo yego ubwo urumva ko ntabwo ntibaba bigikorana havuga ikibazo nyine imitekerereze babaye ibayabaye mibi niho umuntu ushobora kubona ari umusazi cyangwa se ukavuga uti umuntu afite icyo abuze agakora ubwo kwa muganga nyine babyize bafite uburyo bavura umuntu kugira ngo iyo communication hagati y'umutima n'ubwonko bayiha imbaraga noneho ibashe gukorana neza umuntu asubire mu buryo hari aho bikunda hari bishobora no kwanga bitewe n'aho uburwayi bugeze cyangwa se hari n'abavuka yenda byaramaze kuzamba hari ikindi hari icyo bita umutimanama umutimanama w'umuntu umubwira gukora icyiza ariko noneho aho gukora icyiza agakora ikibi urumva umutimanama wari umugiriye inama nziza ariko noneho akoze ibinyuranye n'iby'umutimanama umugiriye yumviye irindi ijwi ntazi aho rivuye okay aho ngaho ageze ahantu hakomeye kuko ubundi Imana ikorana n'imitima yacu niyo mpamvu ubona abantu bakizwa abandi ntibakizwe Imana umwuka w'Imana cyangwa umwuka wera ashobora kuza mu muntu mu mutima w'umuntu noneho umwuka arakabwira umutima ibyo ugomba gukora kugira ngo abe yubashye Imana yego umutima w'umuntu rero burya Imana kenshi ntabwo ikoresha ingufu itegeka umutima w'umuntu gukora uko umuntu adashaka byanze bikunze keretse hamwe na hamwe nko kuri Pawulo akirwa Sawuli niho byabaye n'ahandi hake cyane ariko ubundi Imana ibona guha uburenganzira cyangwa se umudendezo umutima w'umuntu ariko iyo wemereye Imana umwuka wayo ukaza ukaganza umutima wawe utegekwa n'umwuka w'Imana noneho umwuka umutima wawe utegekwa n'umwuka w'Imana ugategeka ubwonko gukora ibyo ushaka noneho ubwonko ugashyira mu bikorwa ibyo uhawe n'umutima bivuye ku Mana nibwo n'umuntu yakijijwe ari gukora ibintu byiza gusa ari kubaha Imana nubwo ko Imana iba yaganjije umutima wawe yawufashe wose noneho Imana igasa nkaho inyura umutima wawe yitambukira ijya mu bwonko ubwonko nabwo bukora ibyo Imana ishaka ariko Imana ishaka kuvuga noneho yabwira umutima wawe ukavuga no nkwigira uko mbyumva njyewe Imana si ntabwo ndi kubishaka ibyo ngibyo niyo mpamvu nyine abantu binangira ukavuga ati njyewe bari kubwiriza koko bari kuvuga ijambo ry'Imana koko bari kuvuga ngo nizere Yesu nk'umwami n'umukiza ndi kubyumva ariko ntabwo nshaka ibyo bintu kubishyira mu mutima wanjye sinshaka kwicira gahunda zanjye zo mu mutima wanjye kuko njyewe umutima wanjye upanze gutya na gutya ntabwo nshaka ibyo bintu ko binyinjiramo ukabyanga niyo mpamvu nyine hariho abantu bazaribuka banze kwemera ubushake bw'Imana cyangwa umwuka w'Imana ngo uze utegeke umutima noneho umutima ukomunike n'ubwonko bukore ibyo Imana ishaka ubwo rero navuga ko ahangana ijambo tuvuzeho hano twagiye mu bindi cyane ariko nuvuga ngo umutima wawe n'ubwonko bwawe n'ingingo zawe Imana ivuga ngo birindwe uyu mwaka Imana irinde umutima wawe Imana irinde ubwonko bwawe Imana irinde ingingo zawe amina kuko byose birakeneranye yes umutima niwuha ubwonko icyo ushaka kugikorwa ubwonko bugategeka ingingo icyo zigomba gukora kuko bivuye ku mutima ibyo bintu rero bikoze gutyo ari bitatu kandi bikora ubushake bw'Imana Imana yanyuze mu mutima wawe ikawutegeka ukemera nubwo nkubukora neza icyo gihe none n'ingingo zikajya mu bikorwa zikashyira mu bikorwa ibyo Imana ishaka ukavuga uti umutima wanjye ndumva untegeka gusoma ijambo ry'Imana ubwonko buti haguruka ugende ufata bibiliya hariya hanyuma usome ijambo ry'Imana ugatangira ugasoma umutima wawe ujya ukorana n'Imana ushobora kuvuga uti bwonko ndimo kumva nshaka gusenga ubwonko buti jya mu cyumba ubwonko ugategeka amaguru ngo amaguru niba wari wicaye haguruka
ujye mu cyumba hanyuma usenge kuko ijambo ry'Imana rivuga wowe ho nusenga ugende mu cyumba usenge data wiherereye kubera ko data wo mu ijuru ureba byose azakubona ahantu upfukamira mu cyumba ukamenya ne bikorewe okay urumva yuko ibi bintu uko ari bitatu ni ibintu bikeneranye ni ibintu bikomeye bigize umuntu impamvu mvuga ko ibi bintu uko ari bitatu bigomba kurindwa umwuka ubugingo n'umubiri cyane yavuze ku mutima avuga no ku bwonko umwuka n'ubugingo yavuzeho cyane ko bikominikana ariko ndagira ngo nanjye mvuge ku mubiri uyu mubiri urakomeye kubera ko uyu mubiri ni ubitse ibyo ngibyo umutima uri mu mubiri bwa bwonko uri mu mubiri umubiri rero nawo ugomba kurindwa Imana ikarinda imibiri yacu ariko burya umubiri utegekwa n'umutima yego nubwo umutima uhishe mu mubiri ariko niwo amabwiriza yego ubwonko bugategeka umubiri yego niyo mpamvu ubona abantu bamwe baze gukora ibyaha yes kuko umutima wategetse ubwonko nubwo ufite amaguru yombi ubwonko wategetse ubwonko ubwira umubiri wawe wose ubwira ingingo amaguru ubwira amaboko ubwira amaso ubwira amatwi ko nubwo bifite kandi bishaka gukora ibi n'ibi ariko ko nkurikije amabwiriza Imana yahaye umutima ubwo bukumva nyine umutima ko uvuze ngo jya ukora ibyo Imana ishaka icyo gihe amaguru yawe yabuza gukubita abandi migeri cyangwa kujyaho yishaka ubwonko butegeka amaboko ngo ntugire ngo nukubite nturwane ufite imbaraga koko ariko kuko umutima wamaze kumva ijwi ry'Imana njye wambwiye yuko amaboko yawe utazakoresha urwana ahubwo azaba amaboko aheje umugisha azaba amaboko afata bibiliya mu ntoki iminwa yacu ikajya kuvuga ijambo ry'Imana guhesha abantu umugisha ntabwo ari iyo gutukana ntabwo ari iyo kuvumana ni ukuvuga ngo niba Imana itegeka umutima wawe bigakunda ni ukuvuga ngo umutima wawe uzategeka amaso kureba uzategeka ubwonko utegeka amaso kugereba ugomba kurebwa niyo mpamvu hari amafilime kuri televiziyo utazajya ureba niyo mpamvu hari ibintu utazajya ujyamo kuko amaso ategekwa n'ubwonko kutareba ibyo bintu bivuye ku mutima wabwirijwe n'Imana ko ayo maso atagomba kureba ibyo bintu kuko amaso areba ibintu bibi yangiza ubwonko yangiza umutima urumva iyi mibiri nanone iyo ukoze ibintu bibi yangiza ubwonko ikangiza umutima ugasanga none birangiritse niyo mpamvu bisobekeranye birafatanye bya bihora bitatu uzi ko umutima utegeka ku bwonko kutumva amatwi yawe akaba ari mazima akagira ibintu atumva niyo mpamvu umutima utegeka ubwonko ubwira ubwonko gutegeka amatwi yego umutima ubwira ubwonko gutegeka amaso umutima ubwira ubwonko gutegeka amaguru umutima ubwira ubwonko gutegeka umuntu yego niyo mpamvu abantu benshi bana batavuga ibintu bishakiye suko batazi kuvuga ariko kubera ko bumviye ijwi ry'Imana yego rigategeka umutima umutima wahaye amabwiriza ubwonko yuko ubwonko bugomba kubuza umunwa kuvuga ibyo wishakiye ibyo ngibyo harimo ubwenge bukomeye ibintu turimo kuvuga kubera ko ubundi kumenya Imana biduha ubwenge iyo wamenye Imana ukakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe ukamwimika kandi ukamenya byinshi ugenda usobanukirwa ni nayo mpamvu abantu b'Imana bazi ubwenge n'abahanga ntabwo bavuga ibyo bishakiye ntabwo bakora ibyo bishakiye ntabwo bareba ibyo bishakiye ntabwo bumva ibyo bishakiye kubera ko bafite ubwenge bundi buva ku Mana bubaganisha mu nzira nziza reka bwa gukeneye ndagisa nkaho gikomeye noneho reka tugire ku bwonko nabwo butoroshye ubwonko nababwira ko ari nka computer ni nka ordinateur nubwo ngo hari igihe umutima utegeka noneho ubwonko bwabwo kudatekereza ibyo bwishakiye harakomeye noneho ubwonko se noneho ubwabo nabwo butegetswe kudatekereza ibyo bwishakiye kuko burimo byinshi harimo ibintu byinshi umuntu ni mugari ubundi ubwonko hakora nka kamwe k'ijana k'ubwonko niko gakora gusa ibindi biraho ngaho uw'Imana yongereho gatoya niba ubona bavumbuye nk'ikintu uyu mwe ha kandi ka purusanti gatoya kiyongera ko dufite
Eh no iyo umutima rero utegetse ubwonko noneho kudatekereza uko bwishakiye ahubwo harakomeye rero iyo rwutazahiriramo ikindi gihe kuko noneho ubwonko bwabo noneho nabwo buhawe amabwiriza eh ariko icyo gihe ntekereza ko ubwonko ushobora kuvuga uti ubwo umutima uri gukomeza gutekereza ibyo nishakiye reka nshyiremo indirimbo z'Imana muri televiziyo niyo indirimbo z'Imana cyangwa se mfate igitabo mfate bibiliya nisomye ijambo ry'Imana ngo ntabwo umutima ushaka gutekereza cyangwa se namenye ko abantu bari mu gusenga reka nigire muri ariya masengesho ibyo ari byose ubwo ntibwabura gutekereza na gatoya ariko noneho icyerekezo cy'ubwonko kiba icyerekezo kibuza kujagarara mu bintu byinshi gusa umuntu arayicaye ameze yatekereza abandi bari kugona barasinziriye ijambo ry'uyu munsi kuri ubu bunani Imana iduhaye ni uko umutima wawe n'ubwonko bwawe n'umubiri wawe birindwa Imana irinde umutima wawe mwene data. Amina. Imana irinde ubwonko bwawe mwene data. Amina. Imana irinde umubiri wawe cyangwa ingingo zawe mwene data. Ongera usome ayo magambo nk'uko yanditse tubivuga mu buryo bw'umwuka noneho. Yego. Yesu mwene. Imana y'amahoro ibeze rwose kandi mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu n'ubugingo n'umubiri byose birarindwe. Bitazasangaho umugayo ubwo umwami wacu Yesu Kristo azaza ibahamagara niyo kwizerwa no kubikora izabikora amen amina imana ibahemigisha bene data uyu mwaka umwaka wo kurindwa mu buryo bwose umuntu mu buryo bwuzuye yo hajemo umwuka hakazamo ubugingo hakazamo umubiri umuntu wese iki gihe abarinzwe imana ibarinde n'izina rya Yesu. Amina, amina. Imana ibarinde bene data. Imana iturinde. Irinde imitima yacu, irinde ubwenge bwacu, irinde imibiri yacu. Kandi muri uyu mwaka tugendere mu bushake bw'Imana. Twumvira ijwi ry'Imana. Hari ijambo nkunda cyane bariya bungeri bavuze ku Yesu yavutse ngo icyubahiro kibi cy'Imana mu ijuru mu isi amahoro abimubo yishimira aho hantu ndahakunda cyane reka tubeho twubaha Imana tugiha icyubahiro cyayo nayo iduha amahoro mu isi kubera ko isi ikeneye amahoro turabifuriza amahoro bene data turabifuriza amahoro muri uyu mwaka wa 2024 umwaka w'amahoro amahoro ku isi hose kuko ijambo ry'Imana iravuga ngo umwaka wo kubona ibyo mukeneye Imana iravuga ngo nzi ibyo nibwira kubagirira ni ibyiza ntabwo ari ibibi Imana iribwira ibyiza nubwo abantu bari kwibwira ibintu byinshi cyane abantu bari guhanura ibintu byinshi cyane ariko reka mbabwire bene data iby'Imana yibwira bitandukanye n'iby'abana b'abantu bibwira burya ntabwo iby'abantu bibwira iby'Imana yibwira Imana ifite ibyo yibwira Imana ifite imigambi myiza ku bana b'abantu Imana ifite imigambi myiza ku bana bayo Imana ifite imigambi myiza ku bayubaha Imana ifite imigambi myiza ku bayikorera Imana ifite imigambi myiza ku bayishaka Imana ifite imigambi myiza ku bayubaha uyu mwaka uzarangwe n'amahoro n'imigisha iba ku Mana turabibifurije kwizera Yesu TV ibifurije umwaka mwiza kwizera Yesu TV irabasezeranya kubana namwe muri uyu mwaka mu biganiro byiza bifasha imitima ibiganiro bibire mu buzima ibiganiro by'ijambo ry'Imana kwizera Yesu TV nta kindi ivuga uretse ijambo ry'Imana nta kindi ikora uretse kwamamaza Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu umwami utanga amahoro umwami utanga imigisha umwami udufitiye ibyiza byinshi Imana ibahe umugisha bene data amena reka dusenge mwami turagushima cyane kuko utubwiye amagambo meza utubwiye amagambo meza mu ntangiriro z'uyu mwaka wa 2021 amagambo adukomeza
kubera ko dukeneye kurindwa mu buryo bwose imitima yacu ubwenge bwacu mibiri yacu bikeneye kurindwa kandi ngo uruwo kwizerwa no kubikora uzabikora urakoze urakoze kuzaturinda urakoze kuzarinda imiryango yacu urakoze kuzarinda abakozi bawe urakoze kuzarinda abaguhamagara ku manywa n'ijoro urakoze kuzatabara abo gutabarwa urakoze kuzarengera abo kurengerwa urakoze kuzarinda abo kurindwa mu izina rya Yesu Kristo urakoze kuzarinda isi urakoze mana kw'ibyo wibwira kutugirira ni byiza si bibi migambi yawe ni myiza kuri twe icyubahiro ni cyawe imana urakoze kubwira ijambo rero ritangiye uyu mwaka wa 2021 mwami Yesu Kristo uzaduha ibyo kubwira ubwoko bwawe kuri Kwizera Yesu TV uzatuganirize ubwoko bwawe buzishime reka benshi bazahakirire benshi bazahanezererwe benshi bazakomezwe benshi bazunguke byinshi mu byo kukumenya mana mu byo ubugingo urakoze rero ngaho duha umugisha uduha ibyiza byose waduteguriye icyubahiro cyose kibi cyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 Kwizera Yesu TV tubijeje dushobojwe n'Imana ko uyu mwaka tuzakora cyane kuko cyo twakoze mu gihe cyatambutse mugiye kujya mubona ibiganiro hafi buri munsi kandi Imana izatuyobora ku buryo muzafashwa buri munsi rwose mujye mufungura buri munsi murebe ibyo twashyizeho mugiye gufashwa cyane muri uyu mwaka uyu mwaka w'imigisha Imana ibiteho ibyo mukeneye ku Mana byose ibibahe mu izina rya Yesu amen.